ndavuga ngo rero icya mbere kibanze mbere na mbere kugira ngo uryoshye mu buriri bihera heye bihera muri karesi ndabaha mugenzi wanjye dufashe bakarisa gute nizihe karesi umugabo akorera umugore kabisa akayamena akayasuka kugira ngo nyabarongo yimukiyiwe amukoraho amukora kumyeyo mumbavu amusomagura Hello murakaza neza ku AMAZI TV nkuko bisanzwe mwese mutugana mure biganiro byacu uyu munsi twagarutse uyu ni anti Josephine njewe ndi anti Eva rero tubahaye ikaze ku kiganiro cyacu tugiye kubaha cyangwa se kunyigisho tugiye kubaha muri kano kanya tugiye kwigisha abagore n'abagabo uburyo babona AMAZI mu buriri murakoze anti ndumva watangira ukatubwira murakoze cyane mbanjije kubasuhuza mwaka mushya muhire narimba kumbuye cyane twagize akazi kenshi doraha amatariki ageze y'ukwezi kwa mbere twari tutaragaruka mu biganiro rero nabonye comment zanyu mbona telefone mbona whatsapp zanyu kabisa mwari muhumbuye ariko nicyo gihe noneho rero niteguye kubana namwe umunsi ku munsi niteguye kubana namwe nka kwa kunduzi umwana na mama we badatandukana niteguye kubana namwe umunsi ku munsi aho uzankenerera noneho ni nka byandi bajya bavuga ngo ni nka matwi n'umutwe ngo ni nk'amatwi n'amabinga turi kumwe n'amatwi nk'amabinga urabona ko twaje turi bashyashya 2022 twaje bidasanzwe turi mu kazi kandi gakomeye turi mu kazi kandi karuhije turi mu kazi kandi kavuna rero twiteguye kubana namwe banyarwanda kazi abo mu mujyi wa Kigali abo hanze y'igihugu ndetse na diaspora nyarwanda muri rusange karibu kuri channel yacu AMAZI TV ni mukore subscribe mukore share muduye na comment kugira ngo tujye tumenya ibyo mudushima tumenye ibyo mutunenga tumenye aho mugeze tumenye nicyo amasomo yacu yabamariye uyu munsi rero nkuko mugenzi wanjye bibabwiye tuje mu kiganiro twibanzeho cyane kivuga ngo umugore mwiza mu buriri abameze ate umugore mwiza mu buriri abayitwaye ate umugore mwiza mu buriri babimeze gute rero nta banga rihari umugore mwiza mu buriri ni umugore ufite amavangingo twaje rero anti arakoze kutubwira kubabwira banyarwanda kazi umugore mwiza ufite amavangingo mu buriri umugore mwiza uryoheye urugo umugore mwiza uryoheye umugabo yego twaje nta kindi kituzanye ni ukubigisha uburyo bigenda nuko babigenza rero tudatinze twagira ngo tubibabwire mubigerageze mubikore abantu rwose mutajya mubibasha kubikora ni ikihe kibazo mufite niba habura iki byagenze gute niba nta simbizi ikibazo mufite ni iki mutubaze tubabwire uko babikora ariko ntago tuzaza ngo tubahagararere hejuru ngo mubikore gutya hoya tuzabibabwira kandi turabizi neza ko hari abo tubibwira bakabikora bakaduhamagara bati yewewe ati muzi ko nyabarongo yavutse iwacu mu cyumba tukagira ngo yayobye ako karagaciyemo reka tubigishe uko bigenda murakoze cyane ndabakunda cyane umwaka ushize wose twarawumaranye kubabashije kunkurikira byubatse ingo kubabashije kunkurikira bungutse ubwenge hari abadamu benshi cyane
umva munsi corona yarangije nkabatumira stade nzi neza yuko izuzura ndabibararikiye corona nimwumva ngo yarangiye abadamu navuye umwaka ushize nzabatumira umva bazuzura stade baje baze dufatanye gushima imana kuko hari ngo nyinshi zari zasenyutse hari ngo nyinshi zari zimo zihungabana hari ngo nyinshi byari bikomeye mu byukuri ariko uyu munsi hari abantu benshi cyane tumajije gufasha sinzi gusa hari abantu baba bambwira muri comment bati twakagombye gutanga ubuhamya tukabivuga kuri YouTube atari ikibazo nuko batumenya kugeza aka kanya nizo ngorane dufite umuntu aravuga ati nakagombye kubivuga nkabihamya nkatanga ubuhamya atari ko baratumenya nicyo kibazo umuntu aravuga ati nshingiye ku kazi kanje nkashingira ku mirimo nkora ndazwi cyane kujya rero hariya kuri YouTube ati rwose mbabarira anti icya mbere nuko nziko nakize icya kabiri nkabikumenyesha icya gatatu nkaba nshima imana nanjye rero nkavuga nti nyine nimba araho ngaho buhamya bwawe bugarukiye imana ishimwe rero hari abantu benshi cyane twafashije umwaka ushize ubu niteguye kuza kubafasha n'uyu mwaka mushya dutangiye kugira ngo mugire ingo nziza mugire ingo z'amahoro mugire ingo zirimo umugisha w'imana nuko uvuga ngo rero mbere na mbere umugore mwiza nago ari wa mugore ukorera umushahara mwinshi mu byukuri gukora ni byiza gukora ni ingenzi ikindi umugore mwiza suzi kwakira abashyitsi ariko kumenya kubakira nabyo ni byiza kandi ni ingenzi ariko nanone burya igishyitsi nyamukuru ni mu buriri buri ibintu byose biryohera mu buriri ibintu byose bipfira mu buriri ndakubwiza ukuri umugabo utaryohewe mu buriri mu gitondo ntasigarasiyo arabyuka akagenda ukagira ngo nta nabizi ko mu rugo bari burye akagira ngo nta nubwo bimureba niyo mpamvu rero tuje kuzubaka niyo mpamvu tuje kubafasha kuzubaka uyu mwaka wa 2022 ndashaka ko bihinduka amateka oya bigomba guhinduka amateka agomba guhinduka nuko uvuga ngo rero icya mbere kibanze mbere na mbere kugira ngo uryoshye mu buriri bihera heye bihera muri karesi ndabaha mugenzi wanjye adufashe bakarisa gute nizihe karesi umugabo akorera umugore kabisa kayamena akayasuka kagira ngo nyabarongo yimukiyiwe nyabarongo reriraje twemukirane mu buriri ndaje mbibabwire ngira umunwa niko bajya bavuga anti nkuko yari bibabwiye rero buriya biba byiza abantu bahuje mu buriri bikagenda neza iyo byagenze neza niyo mwamura abakene murya duke mwabonye mushima imana ariko mukumva muranezerewe mukumva muguwe neza mukumva nkuko ijambo ry'imana ribivuga ngo urugo ni ijuru rito muba muri mu ijuru ryanyu kandi ritoya ribanyuze ariko biba byahereye mu buriri ni mu buriri tugiye ku mwanya wa karesi umugabo kugira ngo abashe kubonana n'umugore we amumenera amazi bihagije nyabarongo yimukire mu buriri bwe bigenda gute bitangira biti reka nze nyabahe ndaje nyabahe ndayabaha abagore ba madamu mutega amatwi mwabagabo mwe mutega amatwi izi nyigisho agiye kubaha nimuzikurikiza ejo muzampamagara muzambwira uburyo nyabarongo yimukiye iwanyu niyo terime yakoresheje nanjye reka aba ariko mbivuga tubwire ukuntu bakarisanya oke ubu turatangiye twinjiye mu cyumba niba twagendeyemo rimwe oke umugore ari mwe mw'imbere umugabo araje ikintu cya mbere aza amusuhuza ntago aza amukora mu ntoki cyangwa ngo amubwire ngo mukomere reka da araza amufata neza amuyambira amusoma aramusoma bien mba mbiberetse ariko turi muri korona nicyo kibazo rwose ariko twebwe ntabwo tubana mu byibuke oya urugo rwanjye n'uyu afite urugo rwe none se rero kwegerana byemewe dushyiremo metero dushyiremo metero ugomba guhoberana n'uwo mwashakanye purize abantu umuntu murarana kugira ngo mutaza kwanduzanya za korona uramuhobera neza ariko mbere y'uko umuhobera buriya biba byahereye kare nko ku kazi
umwe yari mu kazi undi arimo kuzunguza amakara undi cyangwa gataro cyangwa ari muri office runaka uwo munsi kugira ngo igikorwa kigende neza uramuhamagara uti sheri wirute mwiriwe mutaho mu rugo ese abantu bameze bate biragenda undi ati andi ubwo ndi nawe akamusubiza uko biriwe niba bameze neza ati sawa mukanya gatoya nko munota nka 40-50 akamusukumira ka message ati mugore nkunda wiriwe neza ubwo rero ako ka message kaka iyo umuntu akabonye agatima ngo pa karakubita muzi yana kanakubise gahita gakubitira nandi hano tubagira ibanga Iga itagakuta avuga ati oh mugabo wanje ku uyu munsira yankunze kurusha reyo byagenze gute nawe akumva kantu kagasonga si ahantu gakubitira murahazi namwe ntago ngiye kuhababwira hanyuma ahaziye akaza umugore yamaze kubyumva nta nubwo bigorana rero nyumba umugore yamaze kumva ko umugabo yamubwiye neza amagambo meza yururutse umutima umugore arabyishimira rero cya gikorwa iyo kigeze urumva araza akamutegura byose bakajya mu buriri bagatangira akamuganiriza neza ubundi bagatangira bagakora icyo bita karese amukoraho amukora ku myeyo mu mbavu amusomagura akamukirigita anti ngo agiye kudukirigita tubyumve umva baragukirigita amazi agahita yimena mwamwumvise na anti rero kugira ngo bizajye bigenda neza ntituzatuba turi mu kazi nzajya mukirigita ndebe ko yamenetse nzajya mbibarebera nzabibabwira nimba nabibonye nzamukirigita ayamene nzababwira ngira umuntu siko nababwiye yamara noneho kumutegura neza ubundi akinjira mu gikorwa nyirizina niba umugabo yari amaze igihe wenda asa nk'usunika cyane uwo munsi agahindura agakorera hafi hanze iyakoreye hanze umugore yamaze kubyishimira nyabarongo yimukiriwe pe bigisha n'amapostera atandukanye nyabarongo yimukiriwe ahubwo hari ukuntu nyabarongo yimukiri wawe noneho umugabo ukabona biranze ibyo bintu kandi abagore bwose bafite ako kabazo ndabizi kuko hari abajya babimbwira andi wese niba bikubwira n'ubizi nyabarongo iyo yimutse abagabo nabo niba bari amazi menshi bikanga n'abagira ngo kuko nyabarongo yimutse nabo bahita bikanga nuko bikaba birarangiye kandi umugore yari akeneye ma niba ari nyabarongo bwoko ki abakene abashaka noneho ushyireho na rusizi ngo bibe ikivu umugabo akaba ararangije rero ubwo abagabo namwe mufite nk'ako kabazo mutugane tubafashe anti ngaho nawe agira ibyo wongeraho ni ukuvuga ngo ubundi muri rusange umugore utagira amavangingo cyangwa se amazi nuvuga ngo gukora imibonano kweka bari gake yagashoboka kubera ko iyo umudamu akomeye iyo yumye mbese yari mu kagatari kwa kundi bavuga ba mu kagatari ni ukuvuga ngo umugabo nawe mu by'ukuri aba mufitiye sentiment pe nk'umugore yashatse ariko ntago atinda kuko iyo atinze habaho kumagara k'umudamu n'umugabo agacika ibisebe ni ukuvuga ngo rero niyo mpamvu biba bimeze nka bipi iyo rero umudamu yatugannye tukamufasha akaryoha akagira amazi mu buriri ni ukuvuga ngo hahita habaho ikibazo cy'uko umugabo akora ya bipi nkuko yamenyereye ni ukuvuga ngo rero iyo umudamu yoroshye yabobereye amazi amuvamo cyangwa se amavangingo amuvamo aba ashyushye mu by'ukuri ni ukuvuga ngo rero iyo akikubita ku mugabo ahita arangiza rero hari umugabo umudamu yongera akajyaho agakarisa akaguyaguya agahendahenda ntiyongere kwemera guhaguruka
ubwo rero icyo gihe ito ngiye kwemera guhaguruka natugane tumufashe dufite imiti myiza y'ibinini duhereza abapapa nibura akabasha gukora byibuze agaturuka kabiri ukabakora iminota 45 ariko ukanezeza umugore wawe kuko buriya n'umugore utarangije ntabwo yishima mu byukuri ntanezerwa ariko iyo warangije umva uraruhuka mu mutwe ukaruhuka mu mugongo mu kiziba kinda hakamera neza kabisa uri umukecuru rushaje gutya nkanje ukumva wabaye inkumi ukumva wagiye kwiyumva mu butoya kubera ko stress zose wazisize muri ya nyabarongo uri yuburura ubu mbabwiye imyaka mfite mwajya kubaza mama kuko nta nuwo nyibwira ngo ayemere mwamwumije ati gukeneye kumenya imyaka yagiye kubaza mama we ngo kuko nawe yarayibagiwe ngo akurikije ukuntu ngo yari myinshi ngo noneho n'ukuntu asa ngo yarayibagiwe murumva ko biruhura ubwonko bikaruhura umutwe umuntu akumva guwe neza agahorana ibyishimo nk'ibi byanjye mfite rero mutugane tubafashe uyu ni Auntie Josephine yendi Auntie Eva mutugane tubafashe tuvugishe ukuri 2021 uko mwari munzi niko mumbonye ntago 2022 nje ndi mushyashya impande biteye rero ni iyi muri bonane nanditse amateka nanjye nyabarongo yimukiye iwanjye urabona ntaminduka mwamwumvise umwaka ushize yararaho tu araho ameze nk'abandi bose yavura gusa nta mwanya afite wo kwitaho ariko ujya ngo kurangira agira gutya nawe aba yiyitayeho koko none namwe muramubona ni icyuma nabaye icyuma rero abantu bamukeneye ninge bagomba gucaho kuko nta mugabo umukeneye atanciye sinamumuha nabo barabizi ndamufite uwo mfite arampagije niwe wamfashije guhinduka icyuma uwo mfite arahagije yamfashije guhinduka icyuma rero abagabo bakeneye ubwo bufasha bwo kurangiza gake vuba batugana tukabafasha dufite ivuriro dukorera mu mujyi muri etaje twa BH Plaza munsi ya Simba ya parking ya Simba mwivuriro ryitwa Kabaka Health Center mwana dukenera kuri telefone dufite n'imiti myinshi ifasha abapapa abasore abahungu bikinishije abanywa ibiyobyabwenge nabo turabafasha tukabaganiriza ku buryo basubira ku murongo wa nyawe rero abadukeneye mwatubariza kuri izo adres cyangwa se kuri telefone zigendanwa ni 0784 60 98 93 0784 60 98 93 iza antizo musanzwe muzizi cyangwa nawe yazibabwira nk'ibisanzwe urakoze cyane izanjye basanzwe bazizi nta bidasanzwe ikidasanzwe ni uko tubazaniye udushyashya gusa muri uyu mwaka mushya ariko ubundi icyo nagira ngo mbibutse kugira ngo abadamu n'abagabo n'abakobwa n'abasore bakureho impungenge nagira ngo mbibutse ko mu by'ukuri ntabwo dutanga imiti yo gufasha abagore kuzana amavangingo mu buriri ahubwo umugore turamufasha amavangingo ari muri we amazi ari muri we niyo duhereza inzira agatambuka ariko anti uzi yuko buriya nta n'umugore utayagira imana burya yagize gutya iravuga ati reka mbihere bana banjye twese yaraturemye irayaduha buri wese afite akagega ke yego arakigendanira sohora mu modoka mwarimo mugendana akagega kaba gahari wahitumena wamukangura saa 8 z'ijoro akagega kaba gahari ahitamena waba wamuteguye ukamukarisa neza akagega kaba gahari ahitamena ahubwo hari impamvu ziba zarabayeho
uburwayi butandukanye trichomonasi ama infection anyuranye ibifumbi ibyo nibyo bigenda bigafunga abadamu bigafunga imiyoboro hanyuma bigatuma amazi adatambuka ibyo rero nibyo dukura mu nzira ibyo nibyo dukura mu nzira amazi tukayashakira inzira ahasigaye umugabo yatungaho amazi akimena hoye ntago amazi imena ahubwo aravuga ngo nyabarongo ikimukira mu buriri yego nyabarongo ikimukiriwe ibyo rero nibyo dushaka ku badamu bose ibyo nibyo dushaka ku banyarwandakazi babishaka ibyo nibyo dushaka ku banyarwandakazi babikeneye nyamuneka kumva ngo turacyafite ba mukagatare namakosa ntago tubyemera kumva ngo haracyari ba mukagatare ntibibaho ntago tubishaka nuburangare yego nubujije yego nuko utajijuka mu mutwe ngo umenye gusanga abadamu bagenzi bawe muganire uvuga uti niba ntaragize masenge ngo ngire mama wacu fite bari aba anti mana yaduhaye ba anti bumugisha twebwe ubutwaje kubera abantu benshi abanyamugisha ni mutugane muze tubafashe mubebeza mu buriri muryohera abagabo banyu ibyishimi wanyu bihatahe imana nayo ibasange murakoze cyane tubifurije kugira ibihe byiza kandi tubashimira cyane uburyo mudukurikirana mu buryo mutubwira muti banti rwose muri mu kazi kose murimo muradufasha muraduhamagara mugakora subscribe mukohereza ubutumwa bugufi ntako mutagira mwifuza n'ibindi bisobanuro tukabibaha natwe cyo kintu cyatumye tuhaba rero tubasezeyeho kuri uno mwanya mutoya ariko bundi turi kumwe nakagaruka bye bye.